Wowe uratinya kunishyura amafaranga yanjye naguhaye ari mbere wanje. Ariko wanjijwe, urinda unkubita, waranyishyuza nanga kukwishyura. Utwe n'inkuba ikakwanura, wanjye gera. Ye, itagusize, wangegeraho. Ubundi dore uko gisa nk'ijoro ry'umwijima wo ku mvura ya no. Ibyo wavuga byose, amafaranga yanjye yarambere urayampa. Gahamba uburozi, gahamba. Ubundi wampaye ugira ngo sinzakwishyura, nzakwishyura, pfa kuba nemera ideni. Nta muntu wigeze arya amafaranga yanjye ngo apfe ubusa. Gapfane nayo, wangegeraho. Ubundi wayampaye kugira ngo uze wirwa unkubitira mu nzira. Ariko abisiramu muri iki gihe mwibonyemo. Ariko abapolisi batuzuye mbabona kare, nk'ubu nkawe uruzuye. Sinaguye amafaranga yanjye umbwira ko uzayampa mu matariki 10? None? Bibaye mu matariki 20. Nibishaka b'150, icyangombwa nuko nemera ideni, nzaguha amafaranga yawe. Ese ko mbona vuba wibaraguza gutyo, ubwonko bwari sirasi, wakibaraguza gutya wangeze? Ukubitwa n'inkuba itagira amaso, ikakwandika ku gasi, wangegera. Ubundi nkawe barakuroze cyangwa ntabwo wuzuye. Ariko Abanyarwanda ntimurasobanukirwa, ntuze nameneka wandeze. Kameneka umutima, gahambye. Ubundi wagiye ugira ubwenge. Aho kugira ngo ubu ntarira nawe, njyewe ntabwo nabyanga. Amafaranga yanjye ndayashaka ku itariki zitarenze 31, nizirenga uzama miliyoni 5. Ahubwo nawe. Umva, niwongera kunkubita ntayo nzaguha. Ntukubite. Noneho kunkubita ntayo nzaguha. Sha, uko kireshya inzira ijya guhaha. Sha. Kasongo yeye Mombali nanga songa libala ubu yeye. Ego komane yanjye, imodoka ziratinyuka zigasomana ku manywa y'ihangu. Mbese nta muntu uhasize ubuzima koko? Ubu nanjye yaba mpagaze hari ibinyano. Kasongo, mbona wewe, mbona wewe Mombali nanga eh. Wa mugabo, kuri kuranga ngo twabaye, ubonye iki? Agisida ibihori hariya hirya, urayibonye? Reka reka, ntayo mbonye. Ko nurutse inyuma yawe se nabibwirwa n'iki? Urese uriya muntu ntacyo abaye? Uwuhe? Nyereka. Uriya uryamye hariya. Harimo satani sha, ntabwo ari gusa. Tugenda unyereka uwo muntu uri kumwe. Uyu nguyu, uyu si we, dore nguyu. Umuntu bagonze ari he? Uyu si we, Mana yanjye. Ariko wa mugabo we, si wese uyu muntu arimo arareba ibintu bidahari. Uyu si we wambaye imyenda y'ubururu, wa mugore we? Ariko narumiye kimwe nuko mwakomeye, ariko wese ko ntawe uri kubona. Wa mugabo we, ngwino ufashe undebere uyu muntu. Ari kumbwira ngo hari umuntu wapfuye, hari ureba. Ari he? Nanjye namubuze, ntawe ndi kwibonera, ntabwo mbizi ari kubimbwira. Ego komana yanjye, wa mugabo, aka kanya isuzuka, ubu se ni umuzimu, ni umuzimu. Ngaho none se ngewe napfuye? Wasanga wapfuye aho, ndetse nawe ari kuvuga ngo wapfuye. None se turi kumbona ko ndi muzima? God have mercy upon us. Urabona nari muzima yabana. Uzi ko uri muzima? Uno muntu rero niwe uri kureba ibidahari. Mwandi buri gihe mwahereye muvuga ngo ntawe uhari, kandi nibwo ndamureba. Nyamara wa mugabo, ngewe ibyanyu namaze kubona neza ibyabuze. Accident y'imana nireba, imodoka iragukubise, ubu uryamye hasi, none ngo isuze ngo murimo murakaba. Ngewe makubite. Sore, gize amahirwe nari nkubonye. Amakuru yawe? Kuki ejo bundi nagutumye Prudence ntiwazinzanira? Umupira wanjye nawushyizeho sécurité, naragiye kuza mbona wantera sida. Gaterwa amacumu gahambirwa. Ninde wakubwiye ko ndwaye sida? Sha, nushaka uzashyiraho ikariso y'icyuma tuzayica. Ariko abagabo b'iyi minsi barananiye koko. Wayobewe ko agakingirizo kaje? Kuba karaje se kakagutuma ntukanzanire, ibyo bisobanuye? Ariko se ubundi haje ko ndaba ufite imihare n'imikoshi, byagenze bite? Umva nkubwire, nasanze utarekura. Ntarekura se? Biswi zanjye na bombo wariye wazatira ko utazazinyishyura. Ariko abagabo b'iyi minsi baranyobeye koko. Wajya wihesha agaciro, uba ushaka kuza ukora ku mabere y'inyashi gute? Ngo biswi, ngo bombo. Umva nkubwire, urabura kurekura burusheti n'ikirayi cyokeje neza, urazanishwa ububobo. Ariko Sonia ntagodwa koko. Kugira ngo bakumve bakora kuri nyashi se, wagira ngo wicariye goma. Nta nyashi ugira, amabere wagira ngo barayakase, ntayo ugira, ariko kaba karimo kwirya. Ubwo ngubwo niyo umuntu yashimira akora. Hakorwa mu nda n'inyabutongo. Ubundi ni iki gitumye mpagararana? Navuze ko nazongera kuvugana n'abagabo batari inzobe. Wagira ngo barebe, uragira ngo ko ntigasa nk'aho umupolisi duhurira hariya hirya urimo kunyishyuza amafaranga atanamaye sha. Ubundi wagiye wishyura ko ndaba mwigize nabi? He, ubundi ubwo ujya utanga amafaranga y'umutekano? Ubwo si amadeni arari kukwishyuza? He, urambwira ngo ngure Prudence utazi no gutanga amafaranga y'umutekano. Umva nkubwire, uyu munsi wisubireho. Ariko shaka murimo kwirukanka mubaye. Wahora n'iki? Iki wa mugabo we? Hariya hirya hari umugabo utwirukankanye, yarangije n'ikibando. Ngaho uwuhe mugabo se? Mwahura n'icyo mwa babyeyi? Hariya hari umupolisi atwirukanyanye n'umuyenzi twishe. Ni cya gipolisi kirekire kirekire nk'inzira ijya guhamba. Nicyo ngicyo, ndumva wakimenya. Sha, wabyihore, nanjye mu kanya duhuye kiri kunyishyuza rambye, kirankubise kigize gute sha, wagira ngo bagitemye mu mutwe. Ibaze ishanga y'akabere mu isi. Munyumvire sha, njye noneho duhuye ambwira ngo abonye accident mu muhanda, ngo abonye umuntu wari upfuye, namureba nkamubura. Ubwo se yavugaga ko Si uyu? Aha, Imana ishimwe, dore babaye benshi. Reka nze nkwereke sha.